Ukibona iyi foto ushobora gutekereza byinshi bitandukanye. Ariko nyuma yo kumenya inkuru iri inyuma yayo ushobora gufatwa n'amarangamutima. Uyu mugore ubona yitwa Pero. Uwo mugabo yitwa Simoni. Inkuru yabo yakozwemo ibitabo byinshi n'ibishushanyo bitandukanye. Iki ureba imbere yawe kiri mu bihenze cyane kurusha ibindi. Kuko ubu gihagaze arenga miliyoni 30 z'amayero. Simoni ubona nyuma yo gufatwa yibye umugati ku ngoma y'umwami Louis wa 14 w'u Faransa yakatiwe urwo gupfa. Yarafashwe arafungwa. Gahunda yari yuko agomba kuzicwa n'inzara. Uyu mugore ubona ku ifoto ni umukobwa wa Simoni kandi niwe wenyine yageraga. Yitwa Pero. Yasabye ko yazajya aba hafi ya se kenshi kugeza igihe azapfira. Yabyemerewe n'amategeko maze akajya amusura buri munsi, ariko ntiyari yemerewe kugira icyo kurya icyo ari cyo cyose amushyira, kuko yari amaze gukatira urwo gupfa akazapfa yishwe n'inzara. Ubwo rero Pero yabanzaga gusakwa mu buryo bukomeye mbere y'uko yinjira aho se umubyara yari afungiye. Umukobwa amaze kubona ukuntu se inzara itangiye kumuhina, yiyemeje kuzajya amwonsa umunsi ku wundi. Nyuma y'amezi ane Simoni yari ameze neza, haba ku maso ndetse n'ibiro bye ntibyahindaguritse. Ibyo byatumye abarinzi bibaza impamvu umuntu ubuntu yamara amezi anarenga atarya atanywa agakomeza kuba muzima kandi ntagire impinduka ku mubiri. Niko gutangira kuneka umukobwa we, akaba ari nawe wenyine wari wemerewe kumusura gusa aho yari afungiye. Yatangiye kugenzurwa akantu ku kandi ndetse na buri ntambwe yose yateraga. Ku bw'amahirwe make yaje gufatwa ari konsa se umubyara. Bidatinze nawe agezwe imbere y'inkiko. Abacamanza bamaze gutega amatwi neza ibyo Pero yaregwaga, batangajwe cyane n'urukundo rudasanzwe uwo mukobwa yagaragarije se. Bafashwe n'ikiniga nyuma yo kumva ibyo umukobwa na se baciyemo mu gihe cy'amezi anarenga. Maze umukobwa Pero ararekurwa, ise nawe akurwaho ibyaha byose yaregwaga. Maze umukobwa Pero ararekurwa, ise nawe akurwaho ibyaha yaregwaga, atahana n'umukobwa we mu rugo.